Atumva yemwe mwumva ku Uwiteka avuze. Aravuze ngo nta mvura muzabona. Tangira uharura impavu byitegure byitegure. Hari abantu bibereye nk'abari mu kibindi, nta cyamejya, nta hojya, ntaza mu bukwe, ishwi azavayo gusaje gusezana, ni wowe uzatangira guhagarara nabi. Tangira makubwira kwambika impeta, utangire gufata amaboko atariyo. Tangira uharura impavu, Uwiteka agambire gukora igitangaza. Tangira uharura impavu, Uwiteka agambire gukora. Natumwe ngo nkubwire ngo nubwo nta gicubona nubwo nta mvura ubona ariko amazi yagiye kuza mutangazwe ko umva uko byagenze muzasoma icyo gitabo ngo mu gitondo cyaho bagiye kubona ngo abona amazi aturutse muri Edomu mu butayu aratemba ngo abameshe ibintu birakomera ngo babona ni inyanja Imana igiye gusuka inyanja y'ibisubizo ku buzima bwawe Imana igiye gusuka amazi y'ibisubizo kubuzima bwa hawe bakubwiye kuzirwariza muri riterano harabo babwiye ngo bazirwarize ntacyo bitwaye byakire uzirwariza ariko ufite uwo muzarwazanya kumwe oh haleluya haleluya kandi ni uvuze ngo nta gicu reba azabikora zamura uko ku Imana icyubahiro nta gicu reba ndagutangariza ko nta gicu reba azabikora ndashoberwa maze ngo twikubite hasi dusenze umva Imana icyo nyikundira we abahanuzi barakwiye bwira mwene songa abahanuzi barakwiye bimubwira umurebe utabahanuzi barakwiye yego Imana idukiza abanyabinyoma ariko abahanuzi b'ukuri barakwiye umuhanuzi atumva uko ivuze imwumve bana banje muhaguruke mugende asirikare baguye umwuma amafarashi aguye umwuma byose birahagara haba ikibazo rero batangira kubazanya bati ibi ni ibiki mu ntara umva reka nkubwire manzi isubirira mu ntara we mumbwire uti nzisubirira mu ntara we acha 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 mana yakuzanye mu mugi bishaka mana yashaka kugirira neza erega nigeze gukata nsubirayo subira njya kubaka ya kazu Bishop asenze kwa bibejeza kukareba ati tututututu haturamenye hari banzi subira naje nukorera abantu mva ndakora hano byo mwitere ryacu ndabizi ejo wazabona bigeze kandi koko mama we nu ntabwo igibeshye ongera umubwire ngo ntabwo igibeshye twebwe tuzi kubeshya tujya tubeshya ariko yo ntabwo igibeshye ni nyakuri igisezeranye irasohoza ikivuze irakirinda ikagiherekeza tuzamura icyubahiro ndabasuje mu izina rya Yesu suriza mwere sumubwire uti revera kuramukije ndashimira Imana yantunze inkoni ikampuye umwanya ariko ibinyurije mu mushumba icyo dukunda no kukigisha abantu bajye babimenya hari ibintu uba ufite gukora ariko ukagira n'abaguhesha kubikora niko inzego zubatse ushobora kugira ibintu ariko utabona ubiguhesha kubikora bikakubera ibibazo cyangwa bikagupfana turashima Imana rero ariko dushimira n'umushumba mukuru dukunda kubivuga niwe utugena akadutegura ibyo tuzakora uko tuzabikora gutyo munyemere tumukomera amashyi tumushimire nshimire n'abashumba bandi tubana baradusengera kugira ngo iyo umwe amaze kuba designe ari uzavuga abandi bafata umwanya wo kumusengera nabo Imana ibahe umugisha reka twihute rero dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'abami cya mbere cya kabiri Pastor Sumuta ndibwira ko ahari cyangwa niba hari undi ariko arahari afite mikorofone asomere igitabo cy'abami cya kabiri igice cya gatatu ku murongo wa 16 kugeza kuri 18:9 reka dusome mu izina rya Yesu igitabo cya kabiri cy'abami bice byabo bitatu murongo wa 16 dusome kugeza kuri 19 dusome mu izina rya Yesu arahanura ati Uwiteka aravuze ngo nimukwize iki kibaya mwe impavu
kuko Uwiteka agize ngo ntimuza kumva umuyaga ntimuza kubona n'imvura ariko iki kibaya kizuzura amazi munwe mwuhire n'amashyo yanyu n'imikumbi yanyu icyakora byo biroroshye ku Uwiteka ndetse azabagabiza n'abamowabu muzatsinda imidugudu yaho yose igoswe n'inkike z'amabuye n'imidugudu iri tuyinda ubwiza igiti cyiza cyawo cyose muzagitema musibe n'amasoko yaho yose kandi n'imirima myiza yaho yose muzayisibisha amabuye amen ongera usubiremo kadusoye mu izina rya Yesu arahanura tu Uwiteka aravuze ngo nimukwize iki kibaya mu impavu kuko Uwiteka agize ngo ntimuza kumva umuyaga ntimuza kubona n'imvura ariko iki kibaya kizuzura amazi munwe mwuhire n'amashyo yanyu n'imikumbi yanyu icyakora byo biroroshye ku Uwiteka ndetse azabagabiza n'abamowabu muzatsinda imidugudu yaho yose igoswe n'inkike z'amabuye n'imidugudu iri tuyinda ubwiza igiti cyiza cyawo cyose muzagitema musibe n'amasoko yaho yose kandi n'imirima yaho yose muzayisibisha amabuye amen amen mwikirize mwese ngo amen reka mbasabe mwubura amaso dufite umwanya utari munini tukoreshe ukuri hashize iminsi murabizi abavuga butumwa cyangwa se abashumba twese tugira umwanya wo gusoma bibiliya no gutegura maze rero ukwezi hafi na n'iminsi mfite amagambo yanje mu mutima pe numva aragenda agaruka ndayategura ndandika shyira muri agenda ndavuga ngo umunsi bishop azandezinya kwigisha niyo nzigisha uko nyarebye nkongera nkareba ngasoma nkabika nkongera ngasoma nkabika amaze rero kumenyesha ko nzigisha uyu munsi ndavuga nti sawa mbonye umwanya wo kwigisha ya maga cyantangaje rero bene data ndimo nsenga negera imana nsoma bibiliya ngo nge kumva numva ni magambo ngo we aje mu mutima ijwi rirambwira ngo ayo niyo shaka ko uzavuga ejo mu iterane unkunde wakomera imana amashyi uretse amatorero bita karasike ni amatorero nyine ariya manini arimo za kiriziya gaturika buriya agira ibintu biba bipanze biteguye abantu ubu nabivugira aha n'undi akabivugira Nyamirambo n'undi akabivugira ku Giporoso akaba ari byo twiga twese umunsi umwe ariko mu matoro ya Gipentekosti twemera ko umwuka wera duhura ubugu umwuka wera akaba ari utegura kuko azi imitima y'abantu mumfashe kuzamura Imana icyubahiro kuko izi imitima iri muri iteraniro nahawe rero ubutumwa bw'amagambo yanditswe muri iki gitabo uvuga ngo nubwo nta mvura ureba nubwo nta n'umuyaga uhari nubwo nta n'ikimenyetso ubona ariko Imana igiye gukora igitangaza cyo kudendeza amazi zamura haleluya nimunyumva neza ndasubiramo nubwo nta cyezeze ureba nubwo nta hantu ubona byaturuka nubwo nta kintu wumva byaturukaho ariko Uwiteka yarabigambiriye kandi agambiriye kubikora muri iri teraniro mukomera amashyi mu izina rya Yesu abasomyi ba Bibiliya iyi ni inkuru ivuga intambara ubundi ibi bitabo byombi abami ba mbere n'abami ba kabiri n'ingoma ya mbere n'iya kabiri zivuga hanini ijanisha rinini ryerekana intambara zabaye hagati ya Isirayeli n'Ubuyuda iki gihe rero dusomye hari intambara yapanzwe n'ubwoko bwitwa abamowabu ryari ishyanga n'uburira hari hitwa muri Yorodaniya uyu munsi niko hitwa muri Yorodaniya bahora bashwana na Isirayeli kenshi n'ubu ngubu ni ishyanga ryabereye ikibazo Isirayeli igihe bavaga mu Egiputa bageze mu kibaya cya Mowabu bahuriye n'abami bakomeye b'abarwanyi b'abanyamowabu
baba gabaho ibitero birabica batabaje Uwiteka akora agakoryo akora gashya bwira mwene zo Uwiteka ajya akora agakoryo uzi icyo yakoze yabonye ibintu byakomeye maze ngahamagara amavubi amavubi araza yirohamu basirikare b'abamowabu arabarya bajugunya amacumu bajugunya imiheto baratabariruka barahunga ndakwifuriza ku Uwiteka yakurwanirira akoresheje agakoryo Uwiteka kurwanirira humura ibyo nubwo ubona ari ibinyambaraga bishobora kuzirukanwa n'utuntu tworoshye mumbwire ngo bizirukanwa n'utuntu tworoshye barabarwanya noneho umwami wa Isirayeli afata icyemezo cyo gusaba ramforo asaba ramforo mu bihugu bibiri asaba ramforo i Buyuda asaba na ramforo muri Edomu umwami wa Edomu arabahamagara ati muntabare mumera ramforo natewe kandi akomerewe bambarira urugamba rero bajya kurwana ariko banyura ahantu hagoranye kuva aho bari bari kuzagera bagezimo wabo bahagenda iminsi irindwi bataragerayo banyura inzira yo mu butayu noneho ko bakabaye mu butayu amazi arabashirana murabizi icyo gihe bakoreshaga amafarashi n'indogobe nazo zibura amazi zirahagara zinanirwa kugenda nk'aho wakoresha imodoka zikabura esansi abasirikare baguye umwuma amafarashi aguye umwuma byose birahagara haba ikibazo rero batangira kubazanya bati ibi ni ibiki bitugendekeye bite bamwe baravuga tumenya twishoye Imana itabishaka abo mu gitondo nababwiye ngo hari aho tugera muri uru rugendo yemwe abarumazemo iminsi n'abarutangiye vuba hari aho tugera ugahagara ukavuga utari kubu nagiye muri ibi bintu ari byo cyangwa sibyo ko mbona makuba umuntu aherutse kuza aranganiza hariya muri biro ambwiye ati pastori we ati kuva ntarakizwa ati sinigeze mburi faranga ati cyo nicyo nakubwira ati naryaga neza ati nkanywa neza ati meze neza ati noneho rero atahonzi aha ati koko narakize ati baransengeye ndakira yararwaye cyane abamwibuka baramwibuka ni umuntu waje ahangaha arwaye cyane ameze nabi mushumba musengeye arakira avuga ati cyo cyo sinshobora kukibayo atari kose ati duraga telefone mfite anyereka kakarashaje ati kuva muzima ati kantanera niso ati natungaga amatachi sinzi uko bazita ngo ni 7 plus biki mama za 5 plus ya arabwa ati zo nizo ati none narakokotse ati ndagira mu mbari z'Imana nuko imeze nuko iteye mbari za mwese ngo nuko iteye se aba bagabo rero bageze ahantu baragaba bati umenya twarishoye ariko ndagutangariza ntabwo bari barishoye iyi ntambara mu bushake bw'Imana ahubwo Imana yagira ngo bongere babone ibizigira byayo bongere babone imbaraga zayo ndagira ngo uyu munsi wa none Imana yongere ikwereke imbaraga zayo ushobora kuba nawe muri iyi minsi uhagaze uvuze uti ariko byagenze bite havamo Yehoshafati dukunda kumusoma kenshi Yehoshafati ni umwami w'i Buyuda abati muhemeretse kuvuga amagambo n'ibigambo eske nta muhanuzi twabona ngo tumugishe inama hari gihe bamusanga abahanuzi abahanuzi barateye abahanuzi mama we utaza abahanuzi ahubwo ntabazi banyaba ariko nabi ibinyoma barateye nabo barajagajaga ariko abukuri barakenewe bwira mwene songa abahanuzi b'ukuri barakenewe mwazo mudamu waje hano kwa gatano avuye kwa muganga bamubwiye bati iyo ndwara ngo umwana yabaye umurandeba mwihangane nkuri iki kintu ubwo atari kizaza ameza ati kwa muganga bati giye kujya kureba umuntu wasega na waravuga ati uwo muntu ndamuzi nzawari haleluya Azayiru kageza aramushaka aramubona aramufata arasenga amaze gusenga arahanura ako kanya amusayiru wongeye usubira komera Imana amashyi mwene data
Yehoshafati rero warubizi. Waruzi ku Imana igigobokaho rwakomeye abantu babuze igisubizo. Waruzi uko Imana igitabara abantu bashobewe. Aravuga ati nimushake umuhanuzi tumubaze. Bahamagaye Hazeri Samwene Shafati. Elisa ngo hagere. Aravuga ati munshakire umuntu ucuranga. Niyo mpamvu muziki ari ikibazo ari ikintu gikomeye cyane. Buriya mushyiramo ibintu bikikora. Yesu ashimwe cyane. Itorero ritabamo muziki shwi. Uzasezere ku rukundo. Araza aracuranga amaze gucuranga umwuka ajya kuri Elisa. Aravuga tumva yemwe mwumbuka Uwiteka avuze. Aravuze ngo nta mvura muzabona. Nta n'umuyaga muzabona. Nta n'igicu muzabona. Ariko muzatangazwa nuko mugiye kubona amazi ahantu. Ndatangariza muri iri teraniro. Nubwo nta butabazi ubona. Nubwo nta bene wanyu ufite. Nubwo nta nshuti zagutabara ufite. Nubwo uri nyamwigendaho nk'ubugi bwishoka. Reka ngutangarize. Imana ifite ubutabazi irabuzanye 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 irabuzanye. Haguruka wakire mu izina rya Yesu. Imana irabuzanye. Imana irabuzanye. Nubwo ntacyureba shuti. Nubwo ntacyureba. Nubwo nta mugabo ugira. Nubwo nta mugore ugira. Nubwo nta mama ugira. Nubwo nta papa ugira. Ariko Uwiteka aratangaje ngo nubwo nta kimenyetso. Haleluya, haleluya. Ariko ubutabazi buraje. Ubutabazi buraje. Mbwira mwene so ngo ubutabazi buraje. Ndatangaza muri iteraniro ngo ubutabazi buraje. Ndatangariza abarimbyi ngo ubutabazi buraje. Ndatangariza iteraniro ryose ngo ubutabazi buraje. Ndatangariza abagabo bari hano ngo ubutabazi buraje. Ntabwo ureba no hirya no hino, urareba ugasanga uri wenyine, kandi koko birazwi uri wenyine, ariko hejuru yawe n'inyuma yawe, hari ukurwanira, hari uwaguhamagaye, hari uwagutoranije. Haleluya, ni ugutangaje muri iteraniro, ngo nubwo ntacyo ubona, ariko itegure, tegure ubutabazi buraje. Kwa gatanu hano haje abantu. Bavuye mu ntara y'Iburasirazuba ni delegasiyo cyangwa se itsinda rigizwe n'abapastori batandatu. Nari hano ntabwo bishop yarahari. Baraza banyura inyuma sinari nabonye nari muri ofisi ngiye kubona mbona Rachel sekretere arabanzaniye aravuga ati aba bantu baje gusura baricara turaganira. Yabaze se bite muragenzwa n'iki? Baravuga bati turi mu rugendo shuri. Twasomye mu binyamakuru ko hari urusengero muri Kigali rw'itoro ryitwa Betesida, akaba ari rwo rwa mbere mu Rwanda. Ibyo nibyo bambwiye. Ndavugira imbere ya kamera. None tuje kureba ko twubatse urusengero, ariko ntiturakoramo imbere. Tuje kureba imbere muri urusengero ngo natwe tuzakore nk'uko bimeze. Ariko ibyo tubonye dushobora kutabishobora. Tuzagerageza ati nubwo tutakora nk'ibi ariko tuzafatiraho. Ndatangira rero mbaha amakuru yabyo kuko nararebaga. Bwira mwese ngo nararebaga. Subiza umutima inyuma. Nibuka Bishop yerekana plan yarwo. Jewe nari nararose uru rusengero inshuro zirindwi narabimubwiye. Nabibwiye n'abandi babizi barabyibuka. Ndurota nyikora muri ADPR imba muri Sake Rukumbere muri 1992. Ndurota inshuro zirenze zirindwi. Wamo mbaje bakavuga ati urwo rusengero ntirubaho. Ahubwo iyo ni inzu uzajyamo mu ijuru. Rusengero ukoze gutyo rurimo n'indabyo. Nabonaga rurimo indabyo n'ibintu byakirana n'ibiki byose. Batubwo ni mu ijuru. Ndibuka umukobwa umwe waho yarambwiye ati pastor tushobora kuba ugiye gupfa. Atukajya mu ijuru murambi ati kuko inzime zikiri mu ijuru. Munsi abivuga nkanjye nk'umupasiteri wari waranigenze mu matorero nubakisha nkareba ukuntu
dusarara twaka amafaranga ataboneka hane SK urusengero ko twebwe twagejeje urwa miliyoni 50 rukanga handi ngira ngo hano hari abantu biremera babizi tubiziranyeho iremera twarutangiye muri 2003 na 3 none n'ubu ntibararutaha umwumvi wa myaka ishize noneho nakora comparison kava tubwari imana yabimbwiye niko bizakorwa icyantangaje nuko nta bazungu nta ba missionnaire nta matorero hirya no hino ngo tube dufite itorero Butare nahe tubabwire tuti muzaza n'imisango aha honyine urusengero nguru rurahagaze mukomere imana amashyi menshi nta gicu nta mvura nta kintu gihari imana ibasha gukora ibyo utazi imana yambwiye ngo gutangarize ngo nta anko nta muntu uzagufasha mu bukwe bwawe nta muntu wizeyeho ikintu na kimwe imana yonyine iratangaje ngo uzajya kubona ubona amazi aratemba uzajya kubona ubona ibintu birakoreka abanye ababyemera muzamure haleluya uzajya kubona ubona ibintu birakozwe ni kuwiteka avuze mu izina rya Yesu iyo tuvuga ibimenyetso ha kimenyetso gihari ubundi mu bisanzwe hari gihe umuntu avuga atari ko nubwo wenda hari cyo nteganije nk'abakidakaze ariko mfite akandi kantu nega akubita gakeregeshwa bwira mwene so ngagakeregeshwa haba ati wenda nzagendera kuraka nahaye ubuhamya bakare babwira ko mu gutegura ubukwe bwacu twebwe rero nta nubwo byari ibi nibibazo ntitwanahuraga cyaraziraga mu itorero twabagamo twaganiraga duhuriye ku rusengero niho twavuganiraga kandi agahagarara hariya naho gahagarara nguri yarabizi ntituvugane byinshi nabwo babona mutindanye umwanya bati bite byanyu najyaga kumusura ngombye kujyana n'undi kugira ngo anshunge ibyo nabyo kamemo bwira mwene so ngo kamemo ibyo nabyo hari ibintu biba bidahwitse akanshunga nyine tukajya nawe yaza kunsura akazana na n'undi nuko nyine uko byari bimeze ntituvugane noneho ngira ikibazo cy'imodoka ariko kubera ko nta modoka zariho mukuru wanjye yari afite Hilux arambwiye ati niza gukorera mu bukwe nti sawa bwira mwene so ngaho hari akamenyetso ko bizashoboka ko numva museka hirigise cyo gihe wagiraga hirigise akagera na stout muri 84 ya wabagura umwami nuko arayinyizeza navuga nti ndamubwira nti ndi modoka byo byakemutse azina azi Kigali yatwaraga ibitoki azanye ibitoki hari kwa kabiri cyangwa kwa gatatu niba nibuka neza ahageze arapakuru arangije abajede cyo gihe niko twabitaga abajandarume baramufata modoka bayijyana kuri burigade nawe baramufunga nta telefone ngo ambwire kandi ikindi kintu gihari ngo mbimenye atuma umuntu angeraho kuwa gatanu ubukwe buzaba kuwa gatandatu ambwira ati baramufashe n'imodoka barayifashe ubwo rero uzirwariza bwira mwene zo ngo nawe bakubwiye kuzirwariza muri iri terano hari abo babwiye ngo bazirwarize ntacyo bitwaye byakire uzirwariza ariko ufite uwo muzarwazanya kumwe oh haleluya haleluya kandi ni uvuze ngo nta gicu reba azabikora zamura ukuboko kw'Imana icyubahiro nta gicu reba ndagutangariza ko nta gicu reba azabikora ndashoberwa maze ngo twikubite hasi dusenze umva Imana icyo nyikundira we abahanuzi barakwiye bwira mwene so ngabahanuzi barakwiye bimubwira umurebe utabahanuzi barakwiye yego Imana idukiza abanyabinyoma ariko abahanuzi b'ukuri barakwiye umuhanuzi atumva uko ivuze nimwumve bana banjye muhaguruke mugende ugende urebe mu Senyeri sibo Mana umwaka imodoka
kuba nari umurokore icyo giye batwitaga bamungu mwembe n'abanyagatulika twasaga naho murabona dutangiye kwegerana ubu kera hazagamo ikibazo ubu turashyingirana ibintu bya kera harimo rupture harimo ikintu kimeze uko ijwi turari tokeje tuti mu izina rya Yesu pa tok tok ni je witeka niko mbuze ahubwo mubigire vuba tujyayo rero ngezeyo ndamubwira nti barambwira kuri geti baturashaka nira jaha muze bareba ko gasore bakibaza icyo gashaka nti bashobe nti bamenye ibya njayo bite narinje kubasaba imodoka nti mana niko yambwiye mana yambwiye ko mbasaba imodoka y'ubukwe ndashaka imodoka y'ubukwe nta kindi yarengejeho yahamagaye umushoferi ambwira ati umusore turamuzi ukava ngo murebe imodoka giye nkagira ngo bagiye kumpa rwipakurura cyangwa ikamyoneti bagiye kumpa bampa ivuatiri Fiat ambwira ngo ejo uzabatware wirirwa batwara uyigarure nimugoroba yaje mu gitondo cyo giye twambaraga turwa pese dufite n'inkoni igera ha namwe nimundebe uko nari meze twambaraga turwa PS cyo giye amakoti yacu yagira gutuntu dusongoye hano ameza atya ku buryo birebera inyuma nuri ni modoka nurukweto rushiririye nayiwe ndagenda ntunguka iwabo wa mama Revera batuwo ninduje nari meze nka minister ntabwo ari amakabyo sa amagambo nawe arasohoka nyine yiyemeye uzikubona inshuti yawe uje mu ivatiri nk'iyo ndabikwifurije mu izina rya Yesu ndabyifuriza urubyiruko mu izina rya Yesu twirirwamo kugeza nimugoroba Imana irasubiza isubiza ibindi byakamye aho nakekaga bya reka nkubwira aho wakekaga byaranze ariko Imana iravuze ngo nubwo ntagicubona mbabarira wakira amagambo y'ubuhanu nubwo ntagicubona nubwo ubona ibintu byivanze ariko Uwiteka aravuze ngo nubwo ntacyubona amazi agiye kuza mumbwire ngo amazi agiye kuza zamura haleluya niba unteze amatwi amazi agiye kuza wumva ubuhanuzi ari ubwe nazamure haleluya reka nongere ngusubiriremo nubwo nta kimenyetso ubona ariko amazi agiye kuza amazi agiye kuza umva harura uruhavu muhanuzi yabwiye ati imvuriza amazi araza nubwo mutari bumenya aho avuye araza ariko icyitonderwa harura uruhavu sinzi ko abantu bari hano bazi uruhavu benshi bose ariko uruhavu ndarwita iki ni umuferege ni nk'imigende ni nk'imiferege cyangwa se ikintu waharura ugasa n'ucukura kugira ngo amazi ajyemo ni reka tubivuge dutyo umuhanuzi yabwiye ati please attention Imana izakora igitangaza ariko icyo musabwa mwebwe amazi ntimuzamenya aho avuye icyo musabwa mwebwe ni uguharura impavu ndatangariza uwicaye muri iteraniro tangira uharure uruhavu witegura amazi tangira wimenyereze tangira ushake peremi mushumba hano y'imodoka ngira ngo mu byumweru bingahe byashize niba nibuka neza aravuga ati muri uku kwezi hari umuntu uzabona indi modoka siko byagenze se ntabwo mubyibuka ko byabaye gutyo hari ijwi ry'ubuhanuzi ribikubwiye hari ijwi ry'ubuhanuzi ryabivuze tangira uharure uruhavu tazamera nk'uko byangendekeye ntabwo mwibuka ko imodoka yansanze mu rusengero se ntazi n'uko bayikandagiramo sinari navuye mu gasata se nagondetse imvura yaguye nari nagondetse nambaye amapantaro abiri n'amakoti n'amashati ngeze kuri kabiro hari akabiro ko hasi ababyibuka nuko njyamo nkuramo ntazi kiri bubi
nta gicu cyari gihari nta n'imvura yari ngira mwese ngo icyo gihe nta kimenyetso cyari gihari mumbwira uti icyo gihe nta kimenyetso cyari gihari nyobora iteraniro ndi mu mavuta n'imbaraga turasenga naho kumbi bicumo biraza ntabizi kandi wasanga n'ubiri kuza utabizi ushobora kuva muri iteraniro utari ubyitegwe ndakwifuriza ko bigutungura mu izina rya Yesu nayobora ngo bigere nimugoroba ngiye kubona mbona bati bati uyu mugoroba imodoka ngiyi sibwo bayitunze amatara mu rusengero sibwo imuritseho sibwo mpamagawe sibwo ni imbere batakira ko ntake barayimpase naharuye uruhavu kuki ntaharuye uruhavu kandi nagize abantu bashaka kumfasha mu n'uw'inshuti yanjye twaga Silveri yakoreraga Remera kuri oto ekore y'Remera arambwira ati ngwino ngufashe wige imodoka ntambwira nareka jyewe ngundi Kigali ko nshobora kuzisubirira mu ntara umva reka nkubwire manzi isubirira mu ntara we mumbwira uti nzisubirira mu ntara we acha mana yakuzanye mu mugi bishaka mana yashaka kugirira neza herega nigeze gukata nsubirayo subira njya kubaka ya kazu bishop asenze kwa bibegeza kukareba ati tututu haturamenye hari banzi subira nanjye nukore n'abantu mba ndakora hano ibyo mwitere ryacu ndabizi ejo wazabona bigeze kandi koko mama we nuko nanga kwiga imodoka iyo ntagira amahirwe ngo umugoroba haboneke abahungu bavuga bati turaba tumutwara aho ku kwezi no gutaha ture uko byagenda mba narijyanye ne eske iyo badaharura impavu amazi aba yarafashe hehe aba yararetse hehe umugoroba ndibuka ko twavuye mu iteraniro jyewe sinakoraga hasi nari juju bwira mwese ko yari juju sha imana igufasha ugiye juju uve cini kabisa arya bari bavanga panda ju hano ju manuka cini manu ntumanuke ahubwo uzamuye nari muri ju Imana yakoze igitangaza abantu iteraniro rirangira nkajya kwicaramo akantwara maze nkumva uko ibintu bimeze twagiyemo twese abana bose ni munani sinibaza niba bari bunadufate cyangwa tuyisokamo twese maze tunyuriye umujyi tugiye umujyi tujya muri za nakumati tujya kugura imigati ndakwifuriza ko Imana iharura imigezi y'amazi ikagutembaho ukabona kugira neza kw'Imana ndagira ngo uharure uruhavu itegure kubona igitangaza itegure kwakira umwana Imana yarabivuze itegure kwakira fiance Imana yarabivuze genda neza utangire wifate neza ashobora kukugera hejo ubundi kuwa kabiri shobora kugufiansa kuwa kabiri nese wagize ngo bashobora kugufiansa kuwa kabiri pe ushobora kubona itike y'indege kugira ngo ushake ibyangombwa utangire wimenyereza nabwiye abakare ngo dukwiye kwimenyereza ejo nagiye ahantu protokole yari yakoreye mbona ahantu heza koko muri uyu mujyi hari kumba mu mujyi ntashye mbwira madamu ntiyumva tufate icyemezo cyo gusura amazu yo mu mujyi tunyure no kuri amazi aba muzatapirura twige kuzijyaho nagiyeho ndi kumwe na bishop nenda kwitura hasi ndategereza nabona uko kigira gutya mbada tangira uharura impavu byitegure hari abantu bibereye nk'abari mu kibindi ntacyamenya ntaho ajya ntaza mu bukwe ishwi azavayo gusaje gusezerano ni wowe uzatangira guhagarara nabi tangira makubwira kwambika impeta utangire gufata amaboko atariyo tangira uharura impavu uwiteka agambire gukora igitangaza tangira uharura impavu uwiteka agambire gukora
ndagira ngo dusenge Imana yo mu ijuru. Natumwe ngo nkubwire ngo nubwo nta gicu ubona, nubwo nta mvura ubona, ariko amazi yagiye kuza. Mutangazwe ko umva uko byagenze, muzasoma icyo gitabo ngo mu gitondo cyaho bagiye kubona ngo abona amazi aturutse muri Edomu mu butayu aratemba ngo aba menshi, ibintu birakomera ngo babona n'inyanja. Imana igiye gusuka inyanja y'ibisubizo ku buzima bwawe. Imana igiye gusuka amazi y'ibisubizo ku buzima bwawe. Haguruka dusenge Imana, muhaguruke dusenge Imana. Munyemere ndari cy'umushumba mukuru yigire hafi adusengere adusabire